genda wiyahure ahubwo ho wahereye wiyahura kutapfuye uje kungwaho se wa mukobwa we kushonje wa ndaya wagiye ukabanza ukivuza imitezi yakuzengereje ukareka kunzongerwa wowe nguraje ngo jihad nushaka na mu gitondo byuke wapfuye uri muremure murareba ari muzima wowe wajya gutera tugature turi babura afite za matubari ubwo rabirwa mwishyize imbere ubwo mbega bumva kuri umuko ubwo rero ngo ufite za ya hehe we we wagakoborewe wagakobwa umva Unaniranye n'abakureze urabananira bagutoraguye ntuzi nawe aho uvuka ntuza guturuka umva ngo igihugu ngo jyewe ngo minisitiri ngo zako indukumbaza we ubwo uri muri database y'igihugu wowe nuko uri muri database y'igihugu ngo ni Jackie man mu buzima karakantu nje ntago nkazi karadepima umva yavuze ngo napfa niko uzamarimba ari hano muri kino gihugu cy'u Rwanda hari amarimbi menshi cyane aracyakeneye no kwakira abandi aruzura akagira ati umva go kill yourself genda wiyahure ahubwo aho wahereye wiyahura kutapfuye uje kungwaho se wa mukobwa we kushonje wa ndaya wagiye ukabanza ukivuza imitezi yakuzengereje ukareka kunzongerwa wowe nguraje ngo jihad nushaka na mu gitondo byuke wapfuye na mu gitondo byuke wapfuye nusanga rero uri mwirimbi wenyine uzagaruka anyumvira kari agakobwa kareshya kuriya kari nenga bi n'akantu gatuma wowe harya ngombwa iki ngo bazanye ngo njewe ngo je umuhe pase nzima se wari buriya ni muzimara uriya murareba ari muzima wowe wajya gutera tugature turi babura afite za matubari ubwo rabirwa mwishyize imbere ubwo mbega bumva kuri umuko ubwo rero ngo ufite za ya hehe we we wagakoborewe wagakobwa umva unaniranye n'abakureze urabananira bagutoraguye ntuzi nawe aho uvuka ntuza guturuka iyo ni depression ikwishe wiza kunzongerwa ugemeze neza shusho nta soni umva ngo igihugu ngo jyewe ngo minisitiri ngo zako indukumbaza we ubwo uri muri database y'igihugu wowe nuko ubu tuba uri muri database y'igihugu akantu kameze kuriya karaza kunyurira nta soni iyo ariko dukora mana nshobora kuba uruvugo rumbere akantu kareshya nk'itebe ry'amavuta ya busa kakaza ngo jihadi jumvuga utuje utarira ufite depression yarakwishe wagakobwa we ngo jyewe we wowe uzaho uvuka ahubwo uri muri nimba wiyishyurira mituweri nimba uzi ko wishyura mituweri ari wowe uyiyishyuriye njyewe nshinze uruhe rwego njyewe nshinze uruhe rwego uri nimba uzi ko utishyura mituweri muri kino gihugu umenye yuko utaragera ufite icyiciro ubarizwamo wowe nta cyiciro ubarizwamo njyewe ufite icyiciro shusho nishyura mituweri mfite icyiciro nimba uzi ko utishyura mituweri njyumva ngo utuje utarira uri poze kuko ushobora ko you guys uziko ushobora umuntu arabyuka kameze nk'inkoko y'inganda wakaganda kazi hari inkoko ziba mu byaro z'utuganda tuba ari utukoko tugufiya wakana ngo urafite depression urasa ngo jihadi ngo bamuha amafaranga ngo amvuge mana nyagasani ninde ubwo ukuma ninde wampa amafaranga njyewe mfite contract mfite utuzi shushu ntabwo ndi wa mpa amafaranga ubu se noneho mbwira wowe urimo yihesha mu by'ukuri kameze nk'agakoko k'akaganda mvuga utuje utarira ikikwerekana yuko nabazengereje mumvuga murira mwese ikibereka ukuntu nabazengereje mu mutwe mujya kumvuga mukarira kubera yuko bamugira ngo mukuru atesheni mwigize go kill yourself
wagakobwa we yongewe noneho nigeze kukabona rimwe ntanubwo je tuziranye you guys nukubera mbona abantu nkabagirira muwe na nakabonye karaho gatemba temba kate yufugo tuzo tare leta ntagikuzi ndumva utari muri database ikindi unapfuye nta mbabarira bumbwire upfuye koko leta yabihombye iki mu byukuri ni wowe wenyine utuye igihugu ubu se njyewe mpfuye leta yabihombye iki ubwo buri muntu we umva yuko nupfa ariwo uzabuhombye nupfa ntabwo leta izabihombye iki ubu nanjye nagira ngo ndapfuye ngo leta irahombye ubuzima bwakomeza minisiteri zakomeza zigakora keretse byibura ibiro bifunze wakana we uzagira usoro cyangwa ku yandi marimbi ayo ariyo yose urebe ko hatarimo abantu barimo hariho n'abafite imisaraba iriho amafoto ubitureba iyo foto iri kuri iryo rimbi nawe wireba uvuga uti njye ndikize wa mumba nagera ku gakoko k'akaganda kaze kiyumva noneho uravuga ngo ninjiye muri famiye yanyu nta famiye yanyu nagiyemo kuko famiye yawe ntayo nzi abo nzi ni abakureze bagutoraguye mu mihanda ntabwo nzi ko ari famiye kuko niyo mbitegereje nkabareba hari igihe ushobora kuvuga ati aba bantu bafitanye isano barasa baraba yesu uyu ni umukuze uyu njyewe iyo nkurebye mbona ibazaga kuko kakaganda rero nkunda utuntu nk'utu tuza twishimagiza iyo umva kumvuga hano mu rwanda yes I'm big deal njyewe kandi nanakunda abantu bamvuga yes waca mu marenga wavuga weruye yes nkunda nkure mu matwi yanyu nkore munyumva yes narebye iyo famiye iyo famiye narayitegereje none se ubundi ko iyo famiye nagerageje kubona abayigize wowe ko ntakubonye uri wa mwana w'ikirara wa mwana icara ugende ubanze wikorera isuku woge use neza urumva njyewe rero mureke mbabwira iyo famiye avuga narayibonye ntabwo ninjiye muri famiye yawe kuko ntayo nzi so ninde nyoko ninde abavukanyi bawe ni abahe nararebye rero abantu uvuga ko ninjiye famiye yanyu harimo abantu nzi narebye aba uvuga ngo arakwanga uriya mumama ntanakuzi jeneti nabonye atanakuzi none se mu kwa kabiri ko yari n'ahangaha turi kumwe ari kumwe n'ababereye nyirasenge wowe ko ntakubonye niko hanyuma rero ikintu mutazi mumbwirira ko ari akaganda kazi muti upfuye ubuzima bw'igihugu bwakomeza na jihad apfuye ubuzima bw'igihugu bwagakomeza nawe nkurikiye upfuye ubuzima bwacu bwakomeza we usukumusetsa noneho rotipe yarebye asanga komeza aho ubari ugaragara uzi uvuge ikintu ureke gukomeza kwihisha mu tuntu tw'utuganda turiya ni utuganda udukoko tw'inganda right umva kari agakobwa nkavaho hano ufite ipusi yitwa juju imurusha agaciro kuko yo ndaza nkayireba nkanayihahira ntabwo nkuzi kuko si ngutunze si ngufite mushingano ubwo ese ubundi kurira nkaho ari ngutunze kurira nkaho naguteye ikibazo kandi njyewe nta nubwo umva shu gerageza ushaka ukuntu urya ubeho ushaka ubuzima nyine njyewe leta ntishinganishije ngo atwangishe igihugu ndi ukwangisha igihugu warengera umva muvuge ngo suhuriza juju mwese mwandike ngo juju mwandike ngo juju ni pusi yanjye mfite hano you guys weee juju mureke mbereke none reka mbereke juju weee ubundi mpite nzambagire ku kindi kigo reka mbereke ka juju sa juju mwandike juju hano juju weee Chuchu, come on. Chuchu.
Atazagira n'umuntu wongera kumenyera bajya bavuga ngo kamenyero yenze nyina muke mugenda bufata amabere y'abanyuko muyenge that's it naho muraho reba cucu mwayibonye cucu yes dore cucu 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 mwayibonye dore do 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 dore dore inzu yayo we ariko usukumusetsa cucu ntibaza mwayibonye right yes so hanyuma rero reka gukomeza kwihisha inyuma y'utwo twana tw'utugopo tw'utuganda kumva ndi no gusubizanya na kariya gakobwa yesu we noneho hava mumubwire muti niwongera ngo nagiye muri uti famiye yanyu ntayazi uti sinzi famiye yawe nze simanye famiye ye sinzi famiye ye kuko abonzi avuga ntago ari bo nabonye atari famiye ze niki cyabinyemeza niki gishobora kubinyemeza abandi bana muri iyo famiye baba bari mu rugo bafite disipurine ntago ari inzererezi haba jihadi nkawe n'abandi n'abana bari kuri disipurine iri ku murongo bien bacurira ntago kuko nabo ameze nk'agakondo kuko kakagana ngo jihadi umva reka ubwo ndibazaho ndumva ashobora kuba ntarenganye uti genda upfe wongera upfe nuru nimba uru dufite abantu benshi bapfuye you guys nje niyo ngeze irusororo ndareba nkavuga nti nje ndi igiki none se ubwira ko abantu bose kimwe murasetsa uri igiki se ni uti wishyura mituweli do sante uti waba we oya tucu ni nziza itemba itoto hatazagira n'uwongera kwicuka anyways reka dukomeze hanyuma rero wowe uri kwihisha inyuma y'utu tuganda utuganda ndi kuvuga mutwumve ni utukoko hari udukoko mu cyaro tw'utuganda pana ni yes tugufi utwongera utwereke cucu ndaje ndayibereka mu kanya ndayibereka niyo nsorezaho ndabereka cucu cucu ufite ubu rero noneho ukuntu ibintu bimeze umuntu uzongera guhostingwa muzi neza nzajya nshaka n'ama umva nizi kantarange nze mbudarape hano reka kwe
kwihisha inyuma kugira ngo utajisha abanyarwanda. Dukeneye amakuru y'umukobwa wambuye amafaranga ukanamwandagaza. Niyo dukeneye. Dukeneye badufashe. Dukeneye abantu waje uzana ivangura karere. Ibyo nibyo dukeneye ko dusobanukirwa. Naho kuza mwihisha inyuma ngo abantu bameze gutya no. Kajuju ni keza, yes. Rero dukene. Reka kwihisha inyuma ngo urumva ngo urabona. Dukeneye amakuru y'umwana w'umukobwa wa manipiye yarangiza ahubwo akavuga ati sindi bube iwanje gukora hazi yanabyena gutya amafoto n'amavideo bikajya hanze. Dukeneye ko wishyura bubereyemo amade. Njyewe kera akiva mu kazi yari arimo yigeze no kunsaba, you guys, sinjya mvuga umuntu nafashije, yigeze no kunsaba nuko nagiye gusaba ntuzenya historique muri MTN nkasanga izo iza mbere y'ibihumbi 2021 ntazi kirimo, nari kubazanira nkabereka nta soni. Mwite muraza mwihenura kumu we usike mugira mushira n'isoni. Umva ubu rero none muve mu butendo, muze dukore icyitwihangana. Jewe ntacyo ntumva muri iyi mihanda, right? Ntacyo muze mureke kuza mwivugishwa ngo jihadi. We nakanya ariko siko mwibagirwa vuba. Mwagiye mureka abanyarwanda, mwagiye ngo jihadi ngo twagishe ngo ninde ubagishe igihugu harye. Ihangana ndarikwe je mundi ihangana ndarikunda cyane kuko ntaribi. Muba muri mu gicuku nta makuru mamufite. Dukeneye kuza ukavuga impamvu ese ko utari gukora DNA da ngo jihadi. Turazizi zose. Dukeneye ko tumenya amakuru y'uyu mwana w'umukobwa w'inyamata. Uyu mwana w'umukobwa ngo ni dabizu. Dukeneye ko tumenye ikibazo cye, ikirego cy'uko cyagenze. Dukeneye ko usoma usobanura ukuntu abantu baturuka hariya mu bigogwe atari abanyarwanda. Mureke kutujijisha, nibyo dukeneye. Ubundi izo depression mureke kuza kudepimira, ariko ntihagirungwa ho. Ntabwo nkeneye ibintu bye. Dukeneye mureke kwihishahisha ngo bahereye ngo muza muri iyi mihanda muza. Njewe ntabwo ewe ntabwo ndagafuka ivugwa rimwe. Nabyo twabonye video ntiyasibwe agari kuri arazisaba Gwichi. Dukeneye ibyo, ntabwo dukeneye kumva naho kuza ngo umuntu ngo yagize gutya ngo gutya na gutya. Dukeneye dabiju reti duribu hugo ni dufashe itubwire kuko amakuru ufite nuko bimwe bibura ibindi bikaboneka, cyangwa mutubwire ko mwe byabananiye tugire gute. Naho kuza kwirirwa munyirizaho nje nta muntu naneye, nta muntu nabya. Mujye kurira abanyoko bongere babahamabere mwonke nimba mwabaye impinja. Kuricara kujya kuvuga cyane mvuga uri pose ntabwo nkeneye kuza kumva. Umuntu araza kwikunkumura nk'urwiri. Nashaka umva dushyireho umucyo. Nashaka n'ubu izi saha agende yishyire mu mugozi cyangwa nwe sumu ya panya cyangwa umva uko ashaka koza, murebe yuko ubuzima bw'abantu budakomeza. Nanjye umunsi napfuye ubuzima bwanyu buzakomeza.
muraho umuntu araje ibikintu biki mwibwiye yuko umuntu atazi kuvuga dukeneye ayo makuru ribu mudufashe mutubwire iki kirega ahantu cyageze muraho umuntu araje ibikintu biki mwibwiye yuko umuntu atazi kuvuga dukeneye ayo makuru ribu mudufashe mutubwire iki kirega ahantu cyageze